ujya guta ubusugi bwa mbere wabutaye ryari byari byagenze bite? Njya guta ubusugi bwa mbere rero icyo kibazo ko gikomera. Birasekeje cyane ibintu biratangaje, ariko njya guta ubusugi bwa mbere nari umukobwa, nari mfite imyaka 16. Icyo gihe nakundanaga n'umusore, mukunda sinzi nimba yarankundaga, ariko umunsi umwe njya kumusura mu rugo. Ntabwo nari niteguye ko ibyo bintu biri bube, nari ngiye kumusura bisanzwe nyine nk'abakunzi. Ngera mu rugo, umusore aranyakira neza. Ko byari bigoye gute? Duhereza ishusho uvuge ko byagenze, uko byatangiye n'uko byarangiye. Mbega iyo nkuru uko byagenze. Icyo gihe nari umunyeshuri, nigaga mu wa 2 segonderi. Uwo muhungu yigaga mu wa 3, yandushaga ishuri rimwe. Ubwo nyine urabyumva, ni muri wikendi nko kwa 6 kw'isabato. Umuhungu arampamagara arambwira ati baby waje ukansura. Mbwira ati se baby ndagusura kubizi ko ndi mu rugo kandi ukabizi ko mama wanjye, buriya ababyeyi ntabwo, abakobwa cyane cyane kujya gusura abasore cyangwa kubwira mama wawe twarabeshyaga. Nimba ugiye kureba umuhungu ntabwo abwiraga mu rugo ati mama ngiye kureba umuhungu. Happy abati mama ngiye muri anniversaire inshuti yanjye twigana, cyangwa mama ngiye gusura umukobwa inshuti yanjye. Kandi mana yanjye abakobwa b'iki gihe mwabyeyi mujya mwumva ati tugiye gusura ngo inshuti zanjye tugiye muri anniversaire, nta kindi tugiye gusura udusore dukunda twadutwaye umutima n'ibyo. Mbega tubyanzure ko anniversaire zose abakobwa baba bagiyemo baba bagiye kwireberamo abatipe, ntabwo bagiye kwitabira. Biri serious cyane nuko ngo nyine ndabeshya zirarya. Njya kureba umusore. Umusore yabaga muri ghetto, ntabwo yabaga iwabo. Njya gusura umusore nsanga yiteguye neza. Buriya abasore wumva ati umukobwa agiye kubasura, ghetto yabayigira nziza, bagategura. Nsanga yateguye neza, nsanga hari bikamye kose nkeneye, icyo kurya icyo kunywa. Nuko ntiyanyicaza. Urumva abasore muri ghetto nukwicara ku buriri tu. Ubwo ikaza yimera nyine mu buriri, twicara ku buriri turya ibyo yaneguriye, ndanywa ndarya, tuganira bisanzwe. umusore nta ntebe yagiraga mu nzu? Reka ubwo yakwakira ahita aguhitiriza direct mu cyumba? Ninjiye mu nzu nicara nyine, ubwo mbona uburiri aho ngaho, nicara ku buriri. Erega abasore bose none umwana wihigira ubo wiga, ni gute yatunga intebe mu nzu muri ghetto ye? Ibyo ni ibintu byinshi bisanzwe, kugira ngo usange ghetto z'abasore kenshi cyane zirimo intebe, zirimo biri kimwe, ni bigake cyane. Nuko nyine ubwo nicara ku buriri kabaye, dutera story, turaganira. Ubwo nari nzi ko ngiye gutaha, yamusore aranyangira. Akwangira gutaha? Amubwira ati sheri wanjye ahetse nkataha ko mu rugo, dore amasaha arageze. Rero 9:00, nari naje saa 7. Ndambwira ati rero mama yambwiye ati nindenze amasaha 2. Umuhungu ati wapi? Baby reka basi utahe nka saa 10. Saa 10 ziragera, ndambwira ati se baby isaha maye ko yagize wetse nkataha. Byibura se yakwerekaga ko hari ibimenyetso ariko kwereka ko hari ikintu ashaka ko mukora, byagendaga bite? Yego,
ukabona nyine umuhungu mana yanjye ari kugukorakora cyane ukabona nyine aho kubyirengagiza ukavuga ati se baby wahise nkataha nyine gutya na gutya ashaka n'utundi umubeshya kugira ngo ugende ako bikanga uri umuhungu we yafashwe kugira ngo uzawumuceho gufatwa ushatse kuvuga no gute gufatwa ushatse kuvuga no gute busheba bwazamutse bro none iyo umuntu ashyuhiranye ntiyoga amazi akonje bikaraba amazi akonje reka hagurutse zo amazi akonje aragazimya ariko jakara okay dukomeze nta kibazo reka dukomeze ko byarangiye nuko uri kubibona ko yagize yashyushye yego arangije kwangira gutatinda ashaka kutaha noneho saa 10 saa 10 zarageze ndavati hano kambaye umuhungu biranze ko nyine nanjye wa muntu wenyine urabyumva sinzi ukuntu byagenze twisanga nyine byabaye oya gutyo urabyihutishije ntabwo mwaba mwicaye ngo terapotinga usange byabaye ahubwo mbwira step by step ukuntu byagenze nuko akwangiye gutaha bigeze saa 10 hanyuma bigenda bite saa 10 zarageze tukameze ndamubwira ati baby waretse nkataha kubona isaha mwa yageze kandi ukabona bwije rona mu rugo atari bumerere nabi umunga arambwira ati baby ndakwinginze basi ntiwasohoka ntago nakwemera ko usohoka ahangaha urabona nashize nta kintu natakweretse uri kubyirenganiza ndikubibona yego kubyirenganiza ndikubibona ndakwinginze nyine mana yanjye arantakambira ndavati se bombi genze gute rero nyine urabibona abakobwa turubujije iyo dukunda abasore ubwo nyine sinzi ukuntu byagenze nyamusore arakomeza aranyinginga kwa kunanirana kw'abakobwa urabizi abakobwa bemera batinze ariko nubwo bemera batinze nabo baba babishaka byibura nawe wageze aho wumva urabishaka niko kwihagararaho of course noneho waba uri kumwe n'umuhungu tuvuge ngo ni mu cyumba ku buriri muri babiri nta wundi muntu uhari urumva waba uri muzima se ni ukwihagararaho kw'abakobwa buriya umukobwa utihagazeho ntabwo aba ari umukobwa ntabwo aba ari umwari ariko nubwo twihagararaho aho intege zacu zigera zigacika rero ubwo nanjye zagezeho ziracika nyine biba byanga ariko biraba ubwo nyine karakubita nyine ubwo nyine yego umusore abona icyo yashakaga n'umukobwa nawe ubwo icyo yaje gushaka ubwo nawe yarakibonye ubwo nyine navuga ko arangwa nataye okay wenda turabyumvishe muri uburyo byagenze n'uburyo byarangiye ariko noneho duhereze ishusho ubwo munsi ubikora bwa mbere wumvaga bimeze bite